Ni karibu cyane muri kumwe nange Natasha Kiza niba ari bwo bwa mbere uje hano mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo kugira ngo rusenyuke ndagushimira cyane niba duhorana kandi niba uri mushyashya ntugende utabaye umwe mu bantu akurikirana ibiganiro mbagezaho uyu munsi rero wowe musore ndashaka kugira ngo uhereze amagambo cyangwa se ibibazo ushaka gukoresha muri makeya byagufasha mu gutangira ikiganiro n'umukobwa birashoboka yuko bikugora cyane kuba watangira ikiganiro mu gihe ubonye wa mukobwa mwiza ukabona birakugoye cyane ukabona ndavuga iki mu byukuri cyatuma uyu mukobwa anyiyumvamo uyu munsi rero nabateguriye ibibazo mu byukuri byagufasha mu gutuma uyu mukobwa ahishurirwa yuko umufitiye amarangamutima kandi mu byo wamubaza byose birashobora kumuhindura bigatuma agukunda bitewe nuko amagambo muvuga akenshi niyo atuma twumva turi special dukumva yuko tubakunze ibi video yose kugira irangiye kuko ibibazo bya nyuma byo ni bimwe birerekeza hahandi mu ndiba y'umutima we bituma agukunda kurushaho watangira umubaza uti mu buzima bwa buri munsi ukunda iki sibyo iki ni ikibazo cyiza kimwereka yuko umwitayeho kimwereka yuko mu byukuri ushaka kugira ngo umusobanukirwe umumenye neza mu gihe yicaye akagusobanura buri kintu cyose kimugwa neza cyangwa se kimunezeza ni ibanga rikomeye cyane mu gutuma mu byukuri wegukana umutima w'uyu mukobwa ikibazo cya kabiri ahangaha udakwiye kwirengagiza kugira ngo utaza guta umwanya wawe ni byiza yuko usobanukirwa hakiri kare mbere yuko ibintu bigera kure cyane wamubaza uti ese uyu mubano wacu waba ububona gute ese waba uri tayari yo kwinjira mu rukundo nanjye cyangwa se twaba turi kwiganirira ibintu bisanzwe iki ni kibazo cyiza mu gihe ukibajije umukobwa mu byukuri bizagufasha gusobanukirwa niba umukobwa ibintu bimurimo cyangwa se mu byukuri afite undi ibi byose bigatuma mu byukuri usavinga umwanya wawe aho kugira ngo wirirwe wirukanka ku muntu utazi mu byukuri ibyo urimo ikindi kibazo ahangaha wamubaza uti ni izihe nzozi ufite z'akazi ushobora kuzakora mu bihe biri kuza cyangwa se nibo ufite akazi kano kanya ese niko kazi wifuza mu buzima bwa buri munsi cyangwa ufite ikindi kintu muri makeya wifuza kuzakora mu buzima ibi bizaguhishurira kenshi uburyo atekereza inzozi ze icyo ashaka kugira ngo azabeho mu buzima bwa buri munsi niba murimo muraganira kano kanya ari gukora akazi atishimiye azakwereka planize akwereka ati ubyukuri ikinshimisha cyane no kubona peut-être koze muri biro runaka cyangwa se ngize business zanjye ku giti cyanjye ibi rero bizagufashe mu byukuri kumutera inkunga mu bitugu kugira ngo agere kuri izo nzozi so ni ikibazo utakwiye kwirengagiza tekereza kindi kibazo ahangaha wamubaza uti ese ukunda guteka niba ukunda guteka ni ibihe biryo iyo ubitetse mu byukuri wumva unezerewe cyane umukobwa wese iyo umubajije iki kibazo mu byukuri aranezerwa cyane kuko umutwe we atangira kwibaza ati urimo urambaza ikibazo maybe urimo uratekereza umunsi tuzabana nikiye ni iyihe ndyo nzagutekera mu byukuri izakunyura so azagenda kubyire ya specialite afite mu guteka igusobanure neza kandi wumve unyuzwe umvuga uti I can't wait kuba narya kuri ibyo biryo byawe yes iki kibazo rero ni cyiza cyane ikindi kibazo ahangaha wamubaza uti ni ikihe kintu waba utunze ukunda cyane kurusha ibindi byose so kumubajije ikibazo nk'iki ngiki mu byukuri bizagusobanurira ibintu ashyira imbere cyane ibintu bimunezeza birashoboka yuko yakubwira ati mu bintu ntunze byose amaherena yanjye nicyo kintu nkunda cyane cyangwa se imyambaro yanjye you know mu gihe ufite gahunda yo kujya nko kuri ku isoko mugurira akantu uhita umenya ni ikihe kintu muri make ashaka kuba akunda byaba ari make up byaba se ari isakoshi byaba se ari parfait you know akubwira ikiri ku mutima we bitewe n'iki kibazo umubajije ikindi ahangaha wamubaza uti ese muri weekend ukunda kuba urimo urakora iki iki ni ikibazo cyiza nacyo ukwiye kubaza mu byukuri bigufasha gutuma ikiganiro kiryoha cyane ndetse bikanaguhishurira muri make gahunda ye ubwo uko ibihagaze muri weekend niba nawe wagerageza ukae
kanyereza ugashakisha umwanya watuma muhura muri iyo weekend ni wakubwira ati muri weekend nkunda kuba njya kureba sinema cyangwa se nkunda kujya gukora sporo you know wewe uragerageza ukamubaza iki kibazo kugira ngo urebe yuko azaba afite umwanya muri cyagihe noneho muri ya weekend ugapanga uti ese dushobora guhura weekend itaha warangije kumenya gahunda ze biragufasha cyane mu gutuma mu byukuri muhuza cyangwa se ukamusanga aho ari ibaze yakubwiye ati ndi mu rugo you know weekend mba nicaye mu rugo nta kintu mba ndi gukora akenshi mba ndirebera nka filme you know uramubaza uti ese naza tukaba turi guciringa tureba filme hamwe urumva ko hari ikibazo cyiza cyane cyo kubaza aho ngaho ikindi kibazo aha ngaho wamubaza uti mu myaka itanu uribona hehe iki ni ikibazo cyiza kuko gihita kikwereka vision y'umukobwa imeze gute inzozi ze ni ikihe kintu afite muri plan you know bikwereka byinshi cyane mu bintu yari afite ari guteganya kuzakora kamenya uwo mushinga we muri makeya so iki ni kibazo kiza muri makeya bizagufasha mu kumenya uti plan y'umukobwa turimo turakundana ihagaze gute ikibazo kindahanga udakwiye kwirengagiza nuko ushora kumubaza uti ese usengera hehe ese birashoboka yuko niba ukundanye n'umuntu mudahuje itorero cyangwa se mudahuje kwemera birashoboka yuko mwakomezanya usanga abasore benshi birengagiza cyane kubaza iki kibazo kandi mu byukuri kiri très important cyane bitewe nuko sinzi niba bishoboka kuba wabana n'umuntu mudahuje ukwemera akenshi usanga muri fitir bisa nkaho bizana ibibazo kuko umwe niba ari guca hano undi agaca hano urabona yuko imyizerere ntago ari imwe so ni byiza yuko ubaza iki kibazo mu gihe urimo uraganiriza umukobwa kugira ngo ubashe kumenya mu byukuri yuko ufite inzira imwe cyangwa se mu byumva kimwe kuko hari igihe ushaka umuntu mu byukuri akemera agahindura itorero ukabona ibintu bibaye neza nta ngorane zibayeho so utazibagirwa rero n'umunsi umwe kubaza umukobwa iki kibazo kugira ngo bigufashe mu byukuri mu gihe urukundo rwanyu rukomeje uzamenye uburyo muhagaze mwembi ikindi kibazo aha ngaha wamubaza uti ni uwuhe muntu muri makeya ufata nk'icyitegererezo mu buzima bwawe iki ni ikintu cyiza cyane kizagufasha mu gutuma usobanukirwa mu by'ukuri icyo uwo mukobwa ari we kuko iyo atangiye kukubwira ati ngewe umuntu mfatiraho urugero mu by'ukuri ni nk'umukuru w'igihugu cyacu nyakubahwa perezida wa repubulika mu by'ukuri iyo mbona ibikorwa akora cyangwa se uburyo akunda abantu numva yuko nanjye nakura meze nk'uwo muntu so urumva rero yuko kuba wamubaza icyo kibazo ni cyiza cyane kugira ngo ubashe kumenya mu by'ukuri umuntu afatiraho urugero mu gutuma aba uwo ari we ikindi kibazo aha ngaha wamubaza uti ni ikihe kintu witegereza cyane ku muntu ushobora kuba ukundana nawe ni ikihe kintu waba wifuza kuba uwo muntu yaba yujuje cyangwa se abateye iki ni ikibazo cyiza kuko umukobwa azicara muri makeya akubwire buri kintu cyose kalite zose aba yifuza mu kubona umuntu bashobora kuba bakundana aha rero bizagufasha kumenya uti ese mpagaze hehe ese ibi bintu ambwiye mu by'ukuri naba mbyujuje cyangwa se naba ndi capable yuko nagendera kuri biriya bintu avuze kugira ngo ahari you know mwegukane iki ni kibazo cyiza rero kugira ngo kigufashe wowe nawe kumenya niba mwujuje ibintu mwembi bihwanye kugira ngo komezanye kuko ntushaka kubana n'umuntu mu by'ukuri mudafite kalite zijya gusa niba ukora iki kintu ubona yuko kibangamiye mugenzi wawe ni nayo mpamvu ukubaza iki kibazo urabanza ukamenya uti ese kiriya kintu yavuze mu by'ukuri nabanyujuje icyo rero ni ikibazo cyiza ukwiye kubaza mu by'ukuri kugira ngo ubashe kumenya yuko mwembi muri ku munzani umwe ikindi kibazo aha ngaha wamubaza uti ni ikihe kintu uha agaciro cyane
iki ni kibazo kiza kuko kizagufasha cyane mu kuba wasobanukirwa agaciro uyu mukobwa yibonamo mu rukundo sibyo niba akeneye yuko umuntu bakundana mu byukuri amufata muri ubu buryo cyangwa se urukundo nyakuri rugomba kuba muri ubu buryo ubunubu ntagubeshya uri umuntu w'umunyangamugayo uri umuntu mu byukuri ukorera kuri gahunda ibyo uvuze ubishyira mu bikorwa so ibi bizagufasha gusobanukirwa neza uburyo uyu mukobwa abona urukundo nyakuri rwuzuye uko rugomba kuba rwitwararika ikibazo cyanyuma ahangaha wamubaza uti maje kuganiriza ibintu byinshi cyane maje gukubaza ibintu byinshi ariko ndifuza nawe kugira ngo ugire icyumbaze nikiye kintu wifuza kugira ngo umenye kuri ngewe yes urabona yuko umuhaye opportunity meme si wamubajije ibibazo byinshi ariko birangiye neza kuko nawe umuhaye iyo chance yuko yakubaza nawe kandi ukaburi tayari yuko wafungura umutima wawe ukamubyiza ikiri kumu mutima wawe mu byukuri ukuri kose ukakumubyira nkuko nawe amaje kubikubyira sibyo ibi bibazo ushaka kubibaza face to face cyangwa se ukabimubaza muri text message ukamubyira uti ndashaka ko tuganira you know akabazo kandi nizere yuko wanditse ibi bibazo byose nabahaye kugira ngo bigufashe kugira ngo nujya kumubaza urebe ikibazo umubajije urebe uburyo bivugaho kugira ngo mu byukuri ikiganiro cyanyu gikomere cyane niba wagiraga ikibazo cyo kuba watangira ikiganiro mu byukuri ibi bibazo byose mbahaye ni ibibazo bizagufasha cyane mu kuba watuma ikiganiro cyanyu gikomeza haba kuri text message uri kumubaza cyangwa se byaba biri face to face yes ukaba uvuga uti ya ndamubaza ikibazo kimwe ku kindi kugira ngo mbashe kumusobanukirwa neza ndetse bimfashe no kumenya yuko mu by'ukuri mwiyegereje nk'uko mbyifuza ndebe yuko urukundo rwacu rwakomera cyangwa se ashobora no kuruma kanukanye ushobora kuba wibaza iki kibazo cyane umunsi ku wundi uti ni kiye kimenyetso gifatika cyanyereka ijana ku ijana yuko umukobwa ndi kumwe nawe ankunda by'ukuri nk'uko nanjye mbikora ntujye kure kuko icyo gisubizo uraje ukibone kuko ibimenyetso ndaguhereza byose abakobwa muri rusange nibyo bagaragaza iyo mu by'ukuri barangije kukwihebera barangije kuguha urukundo ijana ku ijana ikimenyetso cya mbere uzasanga umukobwa akubaha cyane kabone situation iyo ari yo yose waba urimo ubuzima bugenda buhinduka umunsi ku wundi ushobora kubona uyu munsi mubayeho neza ejo ibintu bigahinduka ariko wa mukobwa ugufitiye urukundo rwuzuye ijana ku ijana uzasanga akikubaha nk'uko yabitangiye ikintu cya kabiri ahangaha uzasanga umukobwa mu by'ukuri warangije kukwihebera aha agaciro ikintu icyo ari cyo cyose uvuze cyangwa igitekerezo icyo ari cyo cyose umuzaniye mu by'ukuri ubona yuko atagitesha agaciro icyo rero nicyo kibaranga niba uri umuntu mu by'ukuri umuzanira uyu munsi ide runaka ukabona yuko ayitesheje agaciro ahubwo ashaka nko kugira ngo akwereke yuko muri makeya ibyo ari byo biri ku making a sense so ntahereza agaciro ikintu icyo ari cyo cyose uvuze iyo ni sinye itari nziza cyane ukwiye kwitondera umukobwa rero warangije kukwihebera muri makeya agutega ugutwi akumva neza igitekerezo ushobora kuba umuzaniye akagihereza agaciro akagishyigikira ikintu cya gatatu ahangaha nta kintu na kimwe usaba umukobwa mu by'ukuri ubone yuko kikuvunye kukigeraho iki ni ikimenyetso nacyo simusiga kikwereka yuko mu by'ukuri yarangije kuguhereza umutima we uzasanga uyu mukobwa mu by'ukuri atajya kure yawe ahora agusapotinga cyane muri buri kintu cyose ushobora kuba wamuzanira kuko ukeneyeho ubufasha muri make arwanira ishyaka kubona yuko mushobora gushyirira ibintu hamwe mukabona yuko mwagera ku kintu mu by'ukuri kizabubaka ejo hazaza cyangwa se no kuri ubu ngubu niba muri kumwe nawe so aragusapotinga cyane mu bitekerezo mu bintu ibyo ari byo byose ushobora kuba wamuzanira amayide atandukanye muri makeya ubona yuko ahora ari iruhande rwawe gatanu kuri gatanu mu kuba yagusapotinga mu kintu icyo ari cyo cyose muri makeya wamuzanira
kuzanira yes icyo ni kimenyetso rero kiranga umuntu ushora kuba wararangije gukwihebera ikindi kintu kizamuranga umukobwa warangije muri make ya gufata umwanzuro uzasanga arangwa n'ikintu cyo kwihangana muri buri kintu cyose gishoboka mujye umusabye nk'ikintu ukamubwira uti butegereje reka turebe yuko kiriya kintu gishobora kuboneka uyu munsi n'uyu munsi muri makeya uzabona yuko bitamuguye nabi ahubwo yicare ategereze kuko wamusabye icyo kintu agire ukwihangana muri makeya iyo ni kalite utagomba kwirengagiza niba ufite uyu muntu ubona yuko agira ukwihangana mu bintu ibyo ari byose umusaba yes iyo ni kalite ikwereka yuko yarangije kukwihebera ikindi ahangaha niba uyu mukobwa ashobora kuba afite ibintu byinshi bishobora kuba byaratumaga nk'urukundo rwanyu rutagenda neza you know ukabona yuko umwicaje ahantu ukamuganiriza ukamwereka uti hari ikingi kimbona kitagenda neza ni gute dushobora kuba twagikosora uyu mukobwa niba mu by'ukuri agukunda ijana ku ijana uzasanga agutega amatwi kuri icyo kibazo umuzaniye niba yabonaga ko cyazanaga imbogamizi nyinshi agerageze muri makeya akigendere kure birashoboka yuko ari nk'abantu ashobora kuba yagendanaga nawo muri makeya ukabona yuko hari ibintu bibazo byinshi bizanye mu rukundo rwanyu kuri ubu ngubu niba umubwiye ikintu gishobora kuba cyamufasha mu gutuma agaruka ku muronko ukabona arakumviye ukabona yuko abishyize ku muronko nuko uwo mukobwa muri makeya yarangije gufata icyemezo cyo kugukunda bimwe bitavugwa yes nubana n'uyu mukobwa ukabona yuko arangwa no kuba yishimye bya bindi biri ku rwego rwo hejuru muri uwo mubano wanyu ahora kugarurira ikintu buri munsi gikwereka yuko anezerewe cyane muri uwo mubano ni ikimenyetso cyiza cyane kikugaragariza yuko yarangije muri makeya kuguha urukundo rwe genda bigarukaho kenshi gashoboka yuko anezerewe yuko agukunda yuko yishimiye kuba muri uwo mubano yes ayo ni amagambo uzasanga muri makeya agenda amuranga ya ibyo nibyo bimenyetso simusiga narimba afitiye uyu munsi muri makeya byagufasha cyane gusobanukirwa niba umukobwa akwiyumvamo niba umukobwa yararangije kukwihebera niba umukobwa muri makeya ashaka kubana nawe ubuzima bwe bwose waba wifuza se n'ibindi bimenyetso byinshi kurusha ibingibi mbahaye wanyandikira ijambo yego aho hasi muri comment muri makeya nkabakusanyiriza n'ibindi byinshi cyane bibahamiriza yuko abakobwa babakunda kandi mu by'ukuri bafite gahunda yo kurambana nawe yes niba ukunze iyi video ibuka uyihe thumbs up kugira ngo muri makeya igere kure cyane YouTube imfashe kuyisuggestinga ahantu henshi hashoboka murakoze rero turi kumwe imana ibakomeze aho muri hose ciao bye bye.